Amahoro y'Imana. Ni njyewe Joseph Hakizimana Theo kuri YouTube channel mu bihe bya nyuma. Ndifuza kugusangiza ubu butumwa. Ariko reka tubanze dusenge. Mwami Imana, wowe ubwenge buturukaho, turagusabye ngo duhe ubwenge n'ubushobozi tubashe kukumenya byimazeyo, tumenye neza yawe n'urukundo dukunda n'imigambi myiza dufitiye. Turagusabye kandi ngo iri jambo tugiye gusangira ritugirire umumaro mu kuduhugura no kumenya ibyiza by'ubwami bwawe. Amen. Dukomeje igice cya kabiri cy'iyi nkuru, impamvu nkunze kwigisha ku muntu cyangwa se ku mbuto z'umwuka. Impamvu nkunda kwigisha ku mbuto z'umwuka cyangwa se ubumuntu nuko ari wo mwimerere w'umuntu Imana yaremye mu ntangiriro, kandi akaba ari we umuntu uri mu mwuka. Yesu nagaruka aje guca urubanza, imbuto z'umwuka nicyo kimenyetso ngenderwaho azareberaho abakwiriye koko kujya mu bwami bw'Imana. Muri Yohana ibice 3:5 ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Iyo umuntu abyawe n'umwuka agira imbuto z'umwuka, kandi izo nizo zerekana koko ko umuntu atuwemo na mwuka w'Imana, aba mu mwuka, agendera mu mwuka, kandi uzifite aba afite urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, gukiranuka, kugwa neza, kwirinda, nk'uko byanditswe mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 5:22-23. Reka rero tudatsinze dusome inkuru yanditse muri Matayo ibice 25:31-46. Umutwe w'inkuru uravuga ngo gucirwaho iteka. Yesu ati, umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika be bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwami bwe. Amahanga yose azateranyirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama azazishyira iburyo bwe, naho ihene azishyira ibumoso bwe. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, murage ubwami bw'abatunganyirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Kuko nari nshonje mukamfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Abakiranutsi bazamubaza bati, se mwami, twakubonye ryari ushonje turagufungurira, cyangwa ufite inyota tuguha icyo kunywa? Kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira, cyangwa wambaye ubusa turakwambika? Kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura? Umwami azabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data aba boroheje bari hanyuma y'abandi, ari njye mwabikoreye. Azabwira n'abari ibumoso ati, nimumve aho ndi mwabivume mwe, mujye mu muriro w'iteka watunganyirijwe umwanzi n'abamarayika be. Kuko nari nshonje ntimumfungurire, nari mfite inyota ntimwampa icyo kunywa, nari umushyitsi ntimwancumbikira, kandi nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari umurwayi no mu nzu y'imbohe ntimwansura. Nabo bazamubaza bati, se mwami, twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota, cyangwa uri umushyitsi cyangwa wambaye ubusa cyangwa urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe ntitwagukorera? Azabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ubwo mutabikoreye umwe muri bene data boroheje bari hanyuma y'abandi, nanjye mutabinkoreye. Abo bazajya mu ihaniro ry'iteka, naho abakiranutsi bazajya mu bugingo buhoraho. Murabona ko rero imbuto z'umwuka cyangwa se ubumuntu nicyo kimenyetso ngenerwaho azakoresha, kuko umuntu yaremanywe ishusho n'imimerere y'Imana, ari byo impuhwe n'ubugwaneza, kuko Imana nayo ubwayo ari kwiri. Yari yararemye umuntu mu ntangiriro imuhumekeramo umwuka w'ubugingo, nyuma Satani azamwigisha gukora ikibi. Bariya bagaburiye abashonje, bagaha amazi yo kunywa abafite inyota, bakambika ababuze ibyo kwambara, bakita ku barwayi no ku mfungwa, bakakira ababagana, ari bo koko bafite uwo mutima w'impuhwe n'ubugwaneza, ari bo bafite ishusho n'imimerere y'Imana. Nibo berekanye ko koko bavutse bwa kabiri, kuko bavutse ku mwuka bakaba batuwemo na mwuka w'Imana. Yesu yabisobanuye ko umuntu akwiriye kuvuka bwa kabiri mu mazi no mu mwuka kugira ngo abone ubwami bw'Imana, kuko wavutse bwa mbere yabyawe n'umubiri gusa. Kandi Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo kubatiza abantu n'umwuka, akabaha ubushobozi bwo kongera kwitwa abana b'Imana.
Gusenga ni byiza cyane kuko Imana idusaba gusenga. Kuba mu itorero ry'Imana ni byiza nabyo kandi Imana irabishaka. Kuririmba ni byiza, ariko se koko umuntu yarahindutse akiri icyaha? Hari benshi bakora ibyo gusenga ariko bishushanya bitari mu mutima. Hari benshi bakora ibikorwa byiza by'urukundo ariko mu by'ukuri babikoreye kugira ngo bigaragaze neza mu bantu bashimwe n'abantu. Hari benshi bagaragara nk'abana b'Imana ariko umwuka wayo utababamo. Niyo mpamvu kino ari cyo kimenyetso ntakuka cyerekana ko umuntu yakize icyaha, atuwemo n'umwuka w'Imana kandi akera imbuto z'umwuka arizo zikwiriye koko abana b'ubwami. Ntabwo rero umwami azabara inshuro nyinshi wagiye gusenga cyangwa watanze amaturo menshi mu rusengero, ahubwo azareba niba koko umutima wawe warahindutse ugakira icyaha ukavamo ikibi, ukaba utuwemo n'umwuka w'Imana kandi uyobowe n'umwuka. Mu Baroma 8:14 ngo abayoborwa n'umwuka bose nibo bana b'Imana. Ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana atuye muri wowe, uri urusengero rw'umwuka wera kuko imbuto z'umwuka zikurimo. Niba wumvishe ubu butumwa ukumva bugukoze ku mutima, ndagusaba ngo wemerere Yesu Kristo agukize, aguhe umwuka we, nawe utazaba muri bariya batazabona ubwami bw'Imana. Yesu ati, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Byanditse muri Matayo 11:28-30. Imana ibaho umugisha. Amen. Niba ukunda izi nyigisho cyangwa hari ikibazo ufite ku bijyanye n'ubu butumwa cyangwa se ibyo udasobanukiye ku ijambo ry'Imana muri rusange, mwatwandikira kuri WhatsApp akamenyetso ko guteranya 277 850 648 00.